uwiteka ni mwiza nukuru uyu mwami twizeye ni mwiza ntagakoze isoni ntagateye isoni niyo mpamvu ndi hano ndi proud mvuga ngo Yesu ni mwiza kandi I will follow him for the rest of my life sireka Yesu tuve mu bipindi nimba uriho nyiyereka like tuve mu bipindi tuve muri Yesu numvanya abandi tuve muri Zaburi ya Basafu na Dawidi tujye mu yanjye buzu indirimbo nyinshi zo gushima prosper nkomeze yego isiragoye tugira ibyaha byacu bimwe bitwizingiraho bihagije nago nakongeraho nicyo gufaking ubuzima pe fuye umunsi cyangwa ngapfeje nta rubanza mfitanye n'Imana wow He have done so much for me. Wow. Engo ni nziza, Imana ni nziza. Hallelujah. You done so much for me. So ibyo yakoze umutima wacu dushobora kwibagirwa. Bimera bite gukorera Imana uri numukire. Umukire bitubikure ukurikije. Ufite amafaranga. Ubukonkoresheje terime. Ubukonkoresheje terime abantu dukoresha uburayanze. Na amafaranga. Nese nturi umukire. Ni mu bihugu byose bitandukanye umenye ko turi kuri BK Arena hari kubera concert yitwa wahozeho album launch ni concert mwabonye amamazwa cyane y'umuhanzi witwa Krison Ndasingwa aho yari kumurika album yitwa wahozeho haje abantu benshi cyane BK Arena yari yuzuye mu bantu benshi bari baje ni umuntu mwiza uri kuri kamera zacu nawe yarahari isimbi Twishimiye kukwakira. Nishimiye kuba hano na kubana nawe. Kuva ku itariki 28 z'ukwa 9. Ubika inzika. Itariki narayibitse kugira ngo umunsi bizabyabaye twabonanye byakunze tuzabishimira Imana. Amen. Kuko it's a privilege. Thank you. I'm honored. Yeah. Deka utangiye wibwira abantu badukurikiye kuko wenda bakuze muri sectors zitandukanye ariko uyu munsi bakonye kuri Nkunda Gospel. Bibwire. Amazina yanjye nitwa Isimbi Vestine Hatzel. Ndi umumama ndubatse ndi umukristo. Wow. Yeah. Ako kantu usorejeho ndi umukristo. Yes. Niko kantu turi buze kumaraho umwanya munini cyane. Hari abantu cyangwa ubuzima wigeze ubamo abantu bagatekereza ko ushobora kuba utari umukristo. N'ubu baracyabitekereza. N'ubu. Kubera iki? I don't know. I think ko abantu bakeka yuko kuba umukristo abantu bagomba kugira ukundi kuntu bitwara cyangwa ukundi kuntu bambara so iyo uri muri bakunda kukubona mu kuri social media cyangwa ufite lifestyle itandukanye niyo abandi bakristo I think bafite I think ko abantu bahita bakeka ahubwo ni iy'abandi bakristo cyangwa ni iy'abanyedini runaka I don't know. I think ni by'abanyedini so I don't know si nakugeza ni sana nge nago ndabasha kubisobanura gusa what I know nuko mutima wanje I don't need to give an explanation to anybody I know ni juru rya mpamiriza ko ndo mukirisa ijuru rya kwamiriza cyane rwose iri juru cyangwa wow Kristo kuva imyaka umumenye cyangwa se ubuzima ubayemo ukijijwe dusangize nk'abantu bakurikiye Nkunda Gospel n'abantu bagukurikiye bavuga ngo isimbi ndamukunda kuri social media umuntu mbona kuri social media wenda atavuga ubutumwa cyangwa se atari kubwiriza ndamukunda ariko uyu munsi dusangize nk'uburyohe cyangwa se nko kuba muri Kristo kuba uri umukristo inyungu wayibonyemo cyangwa se ikintu kikuryohera kuruta byose Jesus cyangwa Yesu niwe tangiriro niwe fatiro niwe musingi niwe ribuye rikomeza imfuruka kuba utamufite ni nko kuni nk'ifi yavuye mu mazi nk'uko ifite abaho idafite amazi ni nk'uko n'umuntu atakabaye kuba wadafite Yesu so ngiye kuva namumenya nakijijwe nakuriye mu muryango wa gikristo muradeperi oya muri grandma wanjye yari umukatolika aracyari umukatolika nanone ariko ngira na background cyane y'abadventiste b'umunsi wa karindwi ariko I think ko ugiye nagize encounter yanjye ndi gushaka imana yanjye apana imana numvanya abandi ni 2014 hari mu kwa munani amatariki 23 gutyo n'amatariki urayibuka umuririmbyi yaravuze ngo umunsi mwiza nibuka nubona kwemera haleluya so mu kwa 2014 mu kwa munani itariki 20 I think ryari ijoro riva muri 2023 rishyira kuri 24 nibwo nashatse nagize inyota yo gushaka Yesu wanjye ndavuga tsireka Yesu tuve mu bipindi nimba uriho nyiyereka like tuve mu bipindi tuve muri Yesu numvanya abandi tuve muri Zaburi ya Basafu na ba Dawidi tujye mu yanjye kandi kuva that time he never let me down wow
Yeah. Wow. Fite ibibazo byinshi byo kubaza ariko ni gutekereza igihe mfite. Mumba nabuze icyo mbanza n'icyo mberutse. Imana ifashe kugikoresha neza. Uyu munsi wabonetse muri Wahozeho Live Concert. Nago naza kubisimbuka. Crison ni umuntu wamenye ute cyangwa se muri rusange umuziki uhimbaza Imana ufitanye nawo ayahe mateka? Actually njye nkunda indirimbo zose zihimbaza Imana. Most of my playlist abari indirimbo zihimbaza Imana. And cyane cyane z'abanyarwanda. Ariko Crison kumumenya, actually it was my son. Twavuye gusenga ari Sunday n'umuhungu wanjye azaririmba yandirimbo ngo ndirimbo bita gute ni nziza ni ngo ni nziza Imana ni nziza hallelujah you dance much for me. So my son nibwo bwa mbere narumvise aririmba indirimbo y'Imana numva itambwira ngo this is one of my favorite song. Wow. Kuva icyo gihe ndayidownloadinga sinari nzi Crison ndayidownloadinga turayiririmbana iyo Sunday n'umuhungu wanjye. Kuva icyo gihe namujyana ku ishuri mu gitondo akambwira mami play that song for me. Ko iyo turi kujya ku ishuri mbamwigisha gusenga kuhamagara Mwuka Wera babane ku ishuri. Wow. So akambwira ati normally iyo turi kujya gusenga iyo turi kujya ku ishuri dukunda kugenda twashyizemo indirimbo zo guhimbaza Imana kugira ngo bibe start y'umunsi y'umwana kuko abagiye kwirirwa ahantu tutari kumwe. Wow. So buri gihe twajya ku ishuri twaza kujya ku ishuri tugashyiramo yandirimbo. So umunsi umwe nza kuyipostinga Crison arakomentinga guhera ubwo turamenyana. Wow. Yeah. Uri mu bantu b'abakristo baba kuri izo social media nk'uko wabivuze cyangwa se abo twita aba social media influencer. Ni ibya byamamare cy'abantu batandukanye ariko baba ku mbuga nkoranyambaga ndetse bakurikirwa n'abantu benshi. Kuba uri icyamamare cyangwa se kuba ukurikirwa n'abantu benshi. Kankoresha icyamamare kuko ubu ngufite abantu barenga 100,000 bagukurikira. Ndabesha se? Okay, kuba uri isimbe wo kuri social media. Yeah. Ukaba n'umukristo ubasha kubijera ute kugira ngo umuntu nta kintu na kimwe cyo kujera gihari. Isimbi wo kuri social media hari ibintu bindi binkora se bitandukanye n'ubuzima mbaye bwa buri munsi. Nta kintu nkora n'ubwo uko umuntu yakona kuri social media bivuze ko n'ubuzima busanzwe ni kumeze cyangwa hari isura isa nko gucuruza akaba n'indi sura y'ubuzima busanzwe. Njye ntabwo ngira behind scene. What you see is what you get. Sure. Cyane rwose. Wow. Ngerageza kuba ubuzima bwanjye budafite filita kuko iyi si iragoye. Tugira ibyaha byacu bimwe bitwizingiraho bihagije ntabwo nakongeraho nicyo gufakinga ubuzima pe. Ibyo mfite birampagije Imana ndindi ibyo ngibyo nabinkize nzigire mu ijuru. Ibaze kubura ijuru kubera akantu gato ngo urafakinga life. This is the life God have chose for me. And I believe ko he knows what is the best for me. So namamvu yo kujya gushaka life y'uwundi muntu. So for me, I'm really grateful kandi thankful ku Mana ku buryo ntabasha gufakinga ikindi kintu. Yeah, that's who I am. This is what you get. Sure. Iyo turi kuvuga imirimo y'Imana cyangwa se turi kuvuga Imana nk'uko ntaho bijya bitandukana no kuvuga imirimo Imana yakoze cyangwa se ubuhamya. Ntabwo tugiye kubivuga. Aka kanya kuko umwanya ni mutoya ndabizi ko ari bunini cyane. Ariko ndashaka kubaza ukurikije cyangwa se urebye ahantu Imana yagukuye. Simpazi. Naho ikugejeje. Niki kintu kikuza mu mutima cyangwa se ni reshimwe wumva ufite? Hari ya ndirimbo ivanga umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi zo gushima. Prosper Gomez. Yego. So umutima wanjye wuzuye indirimbo nyinshi cyane mfite zaburi zanjye nanjye sinkiririmba iz'abandi mfite amashimwe atabarika kandi ndanyuzwe umutima wanjye ndishimye ndashimira Imana aho igejeje ikora n'ukuri. Yeah. Mfuye umunsi cyangwa ngapfeje nta rubanza mfitanye n'Imana. Wow. He have done so much for me. Wow. Yeah. Niki kintu cyo kikuza mu mutwe kuburyo niba gutungura nkara mu audience avuga ati isi mu modo ngo ino kuruhimba ushima Imana ni reshimwe ritajya ari kuvamo kuba Imana itarandetse. Kuba Imana itarandetse byarashobokaga kendere babantu buzuye ku isi byarashobokaga cyane ko Imana itumva gusenga kwanjye. Byarashobokaga ko cyane yaba bize n'abandi bantu bari muri ICU bafite uburwayi bafite ibiki ariko kuba narasenze Imana ikumva gusenga kwanjye byanyeretse ko Imana inzi kandi nyumva that
nicyo kintu mpora nshimira Imana ndabaho Imana ushimwe ko unzi kandi ushimwe ko watigiye gutwika gusenga kwanje tugana ku musozo ndabizi ko iminota rwose wampaye na imaze niyongeza nindi hari ikintu ndabansamye wimbeshe natagira ngo niyazamuye ibiciro iminota wansamye niyo naguhaye ya hari ubutumwa bo wahereza abantu hari abantu dukurikiye bizera Kristo ariko ari n'abantu dukurikiye bataramumenya pe ndetse bamufata nka scam cyangwa igihuha cyangwa ikintu kitabayeho nk'umuntu utari nuwo kwizerwa no gushyirwa mu buzima bwabo uwo muntu uri kumuganiriza n'icyo wamubwira namubwira cyacyanditswe kivuga ngo come test and see the God is good, the Lord is good. When he moves so go and chere, we take any mwiza. No kuru mwami twizeye ni mwiza ntaga koze isoni ntaga teye isoni niyo mpamvu ndi hano ndi proud. Mvuga ngo Yesu ni mwiza kandi I will follow him for the rest of my life. So sinzi ikintu wewe wishingikirije. But nimba ucheka ko ari scam, why don't you come and try him for yourself? Ngenda kubwira ngo nashatse Yesu wanje. Ntago nigeze mbyuka ngo njye muri church. I was like tired kumva Yesu wabandi nashatse Yesu wanje kandi Yesu wanje nashatse n'ukuri naramubonye wowe sura buri kingi ngugerageze nimba wumva iby'abandi bakubwira oh ya shaka encounter yawe na Yesu nugendere mu kigare ntuburire mu kivunge nugendere mu kigare uvuge ngo hari abarasenga reka nge oh ya shaka seek kugira encounter yawe na Yesu maze ubundi uzambwira ngwino come test the Lord is God Isimbi Imana ni abantu babuze uburyo? Hoya. Sorabara mbuze. Ndi kubivugira yuko ndi kumwe n'umuntu wigeze kuba mu cyo bita Kigali Boss Babes. Hoya we. Cyangwa se aba bakobwa bakiriho muri Kigali. Tubishyire ku Rwanda ariko ndi kuvuga ko ndi kumwe n'umuntu ubayeho ubuzima utafite ibintu byinshi cyane abo bugisaba Imana. Actually that's a sad fact. Abantu benshi batekereza ko kujya ku Mana aruko uba wabuze uburyo mu buzima which can relate somehow abantu rimwe na rimwe bahungira ku mana iyo ibindi by'isi byanze niyo mpamva hari abantu bakeka yuko kujya ku mana kujya abantu baba ku mana ari abafite ibibazo ariko nabireretinga mu bintu bibiri sibyo nago imana ari abantu babuze uburyo nko kuri kubivuga ariko hari imana igukura abantu benshi me included bahungira ku mana iyo nta end option yabaye usarebe niyo umuntu wese mu buzima bimuna ni yahandi wajya atari mu rugo ni hehe ujya mu rugo so ariko nanone it will be sad bikeka yo ku Imana ari abantu bafite ibibazo kuko iyo tumaze kumusogongera tukumva ukuntu ari mwiza turahaguma kandi tumeze neza because hari ibyo yakoze umutima wacu udashobora kwibagirwa bimera bite gukorera Imana uri n'umukire umukire bitubikuri ukurikije ufite amafaranga ubukonkoresheje terime abantu dukoresha uburayanze na amafaranga mese nturi umukire umva izi nibiyuze nibyo Imana dukorera niyo nkire kurusha anything else kuko Imana yavuze ngo ibintu byayo byose isi nibiyuze byose nubyo witeka ngo yaremyesheje isi ikiganza cyayo ngo yabambishije ijuru so ifite byose yego including umwuka umeka including twa dufaranga ufite kuri konte so I don't even know how arrogant will you be no kuvuga ngo njye ngo I'm somebody ngo nago nkeneye imana because imana ni controlling everything ya modoka yawe nziza ya nzu yawe nziza byose arabitegeka ijambo rye rimwe gusa birarangira urimo umuvuga butumwe mwiza ese ni impano ugira mu rusengero isimbi nicyo kibazo cyanyu uri mu rusengero abantu batabizi uteranira ngiye nakonye uteranira muri Women Foundation Ministries aka kanya baramusavuze ati buri mukristo wese nafata umurimo mu itorero niwe murimo waba uri gukora ntabwo nabasha gukora ikintu kimwe nakora byose kandi byose nabishoboye nka bibiri wabanza ni ibi nakoropa nariri mu majwi wakoropa
kuki se ufasha ibiciriritse none se byose se kuki utigire muri protocol ubikora we nagari umuntu nakoropa nakora protocol umva nakora ibintu byose nakintu nakimwe cyane namuzu wow reka tugushimire cyane ku mwanya mwiza sinzwe na niba hari ubutumwa dusoza wahereza inshuti yawe inshuti y'abana bawe Krizo Ndasingwa kugira naza no kuba yica ari bino biganira amenye ko isimbe ari ikintu yamubwiye. So for Krizo, I want to say that, well done, first of all. Wakoze neza no kuri the God you serve. Now, Imana dukorera ntago igidukoze isoni. So Imana ishimwe cyane kubwa iki giterane ndakwifuriza ko kiba itangiriro ry'umunezero wawe. Abandi bantu nabo iyo yari message ya Krizo. Ku bandi bantu bari hanze bataje cyangwa batarajya bataramenya Yesu bataramwakira nk'umwami n'umukiza wayo. Muje muri arena mwabona yuko gukorera Imana nta gihombo kirimo. Animba umuntu umuntu Krizo nago umuze igihe kinini sinzi igihe yatangiye kuririmba. Ni imyaka itatu yonyine amaze. Nimba muri iyo myaka ashobora kuzuza. Na album imwe yonyine afite. Ashobora kuri album kuri concert ya mbere ashobora kuzuza arena. This is the God we serve. Wow. Nago twibeshye nago turabasazi nago byaducanze. Sure. God is good. All the time. Kadufate gafuta. Hello Kigali, are you ready to praise Jesus? Let me see your hands in the air and you say Jesus. Say Jesus. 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 Okay, reka mbasabe duhaguruke twese ku maguru yacu niba bishoboka. If there is your neighbor that is still sitting, mukoreho gato yumubwira ngo we are going to praise Jesus. Hallelujah. Come on, Kigali, make some noise for Jesus. Somebody say, yeah. Yeah. Are you ready to dance with the Lord? Let me hear you make some noise for Jesus if you're ready. Let's go, let's go. Everybody say tick-a-tool, tick-a-tool. Mumezeneza cyane rwose. Reka duhimbaze Imana yo mu ijuru yaducunguye. Tuvuge ngo ese abo ni bande bacunguwe. Tuvuge ngo tuzarabagira n'iteka ryose maze twambikwa amakamba y'Imana. Make some noise for Jesus. Let me see you down, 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 down. Everybody, come on, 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 come
Everybody sing. Abishimiye Yesu tugire gutya. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Thank you, Lord. Shira manga.
Ari, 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 ari
zandiko z'umukunzi we murinde murinde ya mise ikigihe Uwo mwami tumukomera amashini munyu nyinshi Hallelujah Hallelujah